Suhuje ikaze na none kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bakunzi banjye, aho muherereye mwese, mwe mudahwema kunyereka ko munshyigikiye. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma abashyashya kwicara no ya Birakoreka, ikaze cyane na none, ariko mwibuke ko mbashimira mbikuye ku mutima kandi cyane. Hari umuntu mu rukundo bidahira bitewe n'impamvu zitandukanye. Hari ukuntu abantu bavukira mu miryango noneho ugasanga afite ibintu yakoreweho, akabikorerwaho n'abandi bantu cyangwa se n'abo mu muryango. Nyine abandi bantu nshatse kuvuga ni nk'abantu batari mu urwo rugo ariko muri uwo muryango. Kuko umuntu wo ku gasozi rega ntago bikunze ku magira bikabije nk'umuntu wanyu nyine wo muri mwe. Hanyuma rero wenda nk'ababyeyi bakaba babigukoreraho, banatabaruka wenda ntibagire icyo bakora ngo bya bintu bagukoreyeho bikuveho noneho ukomeze ubuzima bisanzwe. Ni ukuvuga ngo ushobora gukorerwaho ibintu ukabaho ubuzima bubi bitewe na bya bintu wakoreweho, kandi wenda uwo wabigukoreye atagihari. Hari ubwo ubimenya wenda wagiye nko gusenga ku bantu basenga murabizi, noneho akaza nk'ubuhanuzi bukuvugaho ukaba wabimenya ugasenga bikakuvaho. Ariko burya hari n'umuntu utabimenya kandi anasenga, hari abantu basenga ariko ukabona nibyo ku ruhande pana bya bintu byo gucengera. Oya, hanyuma rero wa muntu ugasanga cyane cyane nko mu rukundo ni umuhombye, ahandi wenda bigakunda ariko mu rukundo ntibiri gukunda. Impamvu harimo abavuga bati abana bacu wenda batazabyarira mu rugo bakagira ibintu babakoraho, cyangwa se batazashaka abagabo tudashaka. Nabyo bibaho imiryango imwe n'imwe, ugasanga bafite ibintu bagukoze nyine wagira ngo ugiye kwinjira mu rukundo bikanga. Urukundo rwa mbere ukarugerageza reka data, uwa kabiri ukamugerageza huya, bose ugasanga ni ikibazo. Kandi wowe nta n'ikibazo wifitiye, wenda atari no kuvuga ngo witwara nabi, oya, uri intangarugero. Ariko mu rukundo ugasanga ntabwo biri kuguhira. Kimwe n'uko harimo abantu bakorerwaho ibintu bitandukanye noneho hose bakaba bahombye, ugasanga mu rukundo byaranze, n'iyo bikunze ugashaka uhora usenya. Ugasanga mu bikorwa bindi bitandukanye mu kazi nta kazi umaraho kabiri, inshuti ntayimara na kabiri, nyine hose ugasanga byarazambye. Ni mu buryo butandukanye rero, cyane cyane mu rukundo, niba byaranze waragerageje abo mwakundanye ukabona ntibiri gukunda, ukaba wenda hari amakuru ufite ko mu muryango wawe hari ibintu bari bafite. Hari imiryango rega babizwi ko ifite ibintu n'abana babo babizi, mukaba mwagendana ari nk'inshuti yawe, ukagenda bakaguha kuri bya bintu ntumenye ko babiguhaye, ukagenda bakakugaburira ntumenye ibintu bakugaburiye, ukagenda bakaguha ibyo kunywa ntumenye ibintu baguhaye. Yes, kandi mucuti wawe abizi, numva ntabwo yabikubwira, ntabwo yakivamo, ntabwo yamenya ibanga ry'umuryango. Hanyuma rero ugasanga uhuye n'ibibazo bitandukanye, ufata cyane cyane abantu bafite ikibazo mu rukundo pome, ariko pome itukura ukayicamo. Ntabwo ari ugusatura ahubwo ni ugucamo, ubwo ni ibipande bibiri mu buryo mu butambike pana mu buhagarike. Noneho ugafata agapapuro ukandikaho wenda ibyo ushaka nko ku mukunzi cyangwa se umukunzi ushaka, ukabyandika byose uhereye kuri kimwe ukaminura ni ubushake ku rupapuro, niyo rwaba ruto nta kibazo. Hanyuma rwa rupapuro ukarufata ukaruzinga, uruzingamo inshuro ushaka bitewe wenda n'uko rungana, uruzinga uko ushaka, urizinga inshuro ushaka, kagapfugo kakavamo gatoya noneho ukagaseseka mu gice kimwe cya pome wakase, ubundi ukomekaho ikindi. Ubwo ni nko gupfundikiza ikindi, ni ukongera ku ni nk'uko pome yongera gusubira uko yari imeze ariko irimo ka gapapuro, ugashyira ku gipande ushaka, haba
icyo hejuru haba icyo hasi ugashyira ku gipande ushaka noneho wamara kugishyiraho nyine ubona yuzuye uretse wenda nk'umuntu waba abizi ko harimo ikintu ari umuntu utabizi ko haba harimo ikintu akaba wenda yanayitiranya avuga ati n'ubundi ruzuye hanyuma ugafata buji y'umweru ukayicana wamara kuyicana ugasenga ucana urumuri mu buzima bwawe murabizi iyo mu buzima harimo umwijima nta kintu ukora ngo gikunde wenda ukavuga uti umwijima uri mu buzima bwanjye nuhereye none hajyemo urumuri usimburwe n'urumuri ugategeka ubundi ntago ari ukujenjeka ntago usenga rya sengesho rirandaga cyangwa rijenjetse no urategeka imbaraga z'umwijima ziri mu buzima bwawe zikavamo imyuka ikwicariye ikaguhagurukaho mbese ibyaguhagurukiye byose bikicarirwa amazina mabi bakwita kubera ya mpamvu runaka bagaceceka yes imana igicecekesha abantu bakwita amazina mabi cyangwa ikaguhindurira izina hanyuma ya buji ubwiri kwaka ukayifata ukayicurika kuri ya pome hahandi wakase ya mazi ava muri buje iyo iri kwaka wakundishira nyine ya mazi agenda amanuka akaba ari yo navuga ko ufatanisha ya buji ya pome irafatana ya mazi aguyeho agishyushye hari ubwo ushobora kuvuga uti ese ntabwo yomoka oya kubera ko impamvu y'amazi atomoka iyo amaze kuma ni uko pome iba isa n'iyahiyemo gakeya noneho bikagenda bigahita byiyomekamo hanyuma ya buji igashira bwo birumvikana iba yashize ya pome ukayiraza hanze bikunze gukorwa wenda nko mu matariki kuno kwezi kuba gutangiye kuza kukumurika kandi ukaza kuyihakura mu gitondo izuba ritararasa ushobora kuyibika wenda nko mu nzu ukarindira uyikura hanze izuba ritararasa ukayibika mu nzu ushobora kuyibika mu nzu nk'iminsi itatu noneho nko ku munsi wa kane ukagenda ukayanika hanze ikuma byo kuma ushobora kuyireka ikuma neza ukaba wayitwika cyangwa se ukaba wayijugunya wenda nko mu myanda icyakoroha nicyo wakora ubundi mu rukundo ukabona birimo biragenda biza niba ari umukunzi ukabona noneho uko yazaga agahita agenda ntago ariko byongera mwakoze kubana nanjye kunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde.